Reka twongere tubasuhuze, abakunzi ba Kigali Buy and Sell. Muze tubatembereze inzu nziza iri hano Kicukiro mu Kagarama. Nk'uko mumajije kubibona rero, tumaze kubereka inyuma y'inzu. Ni heza cyane, hafite parikingi nini yajyaho imodoka nk'enye, hari akajaride keza. Nk'uko mubibonye rero, ifite amarangi meza. Nk'uko mumajije kubibona rero, ni inzu nini ifite ikibanza, yubatse mu kibanza kinini kandi ituriye umuhanda kaburimbo. Ni inzu nziza cyane. Twibutsa rero ko iri mu Kicukiro mu Kagarama. Reka turebe gutinda hanze, twinjire no mu nzu, mbereke imbere ahantu ukuntu hameze. Harimo dushe na tuwarete, ibyumba n'igikoni. Nk'uko mumaze kubibona rero, iyi ni salo ifite amarangi meza, ndetse salo yacu irisanzuye cyane, ni ngari. Ikindi kiri aha ngaha ni amatara meza, amarangi meza, ndetse na salamanje ni nziza cyane, irisanzuye, ifite amatara meza, amadirishya meza, ndetse iranisanzuye cyane. Mbibutsa nanone ko ino nzu yacu ifite parafo nziza nziza, nshyashya kandi igezweho. Tubazaniye n'ikindi n'igikoni rero, gifite akabati keza, utubati twinshi, kandi gifite n'umwanya ujyamo firigo n'umwanya ujyamo gaze. Rero tubashishikariza yuko mwaza. Reka mbonereho rero no kubibutsa yuko inzu yacu ifite n'amanegisi hanze, dushe na tuwarete zo hanze, inzu y'umukozi wamurazamo ndetse n'igikoni. Inzu yacu rero ifite ibyumba bine mu nzu, dushe na tuwarete. Tugiye guhera ku cyumba cyo hasi tubereka, tubone kuzamuka ku byo hejuru. Nk'uko mubibonye rero, iki ni icyumba cya mbere tuvuyemo. Ni icyumba kigari kinini, gifite parafo nziza, amatara meza na dushe yaho mwayibonye ni nziza cyane, ifitemo shower nziza, tuwarete nziza na lavabo nziza. Reka rero tuzamukane tujye kureba ibyumba bindi byo hejuru bitatu bisigaye. Nk'uko mubibona rero, tumaze kuzamuka ama esikariye yacu meza kandi atagoranye kuyazamuka. Tuje hano hejuru kubereka salo iri aha hejuru kandi ngari, ifite parafo nziza, amatara meza ndetse n'amarangi asa neza. Nk'uko mubibonye rero, iyi ni salo yo hejuru, ifite amatara meza, parafo nziza ndetse n'irangi risa neza. Iki rero ni icyumba cya kabiri kiri aha hejuru, icyumba kigari gifite amatara meza na parafo nziza kandi cyisanzuye kandi kigari. Reka tubereke dushe na tuwarete nabyo. Iyi ni dushe na tuwarete, ifite shower nziza, harimo na mirror nziza cyane wakireba mu gihe urimo kwiborosa, ibiti byose. Reka tugende mu cyumba cya gatatu kindi cy'aha hejuru. Ni icyumba kigari kinini kandi gifite amatara meza, parafo nziza, cyajyamo garde-robe, igitanda kinini cyane. Dukomerejeho rero na dushe na tuwarete yabyo. Ni dushe nziza ifite. Shower nziza, lavabo nziza, toilette nziza ndetse na mirror yabyo. Nimuze tujyane muri chambre ya principale. Nk'uko mubibonye rero, tuvuye mu cyumba cya kane cya principale. Ni icyumba kigari, kinini kandi gifite amatara meza, plafond nziza, douche yayo irisanzuye, ni nini, ifite shower nziza, mirror nziza ndetse na toilette nziza. Ifitemo na garde-robe nini kandi yabika imyenda myinshi. Mwebwe twabanye, mbibutse yuko ino nzu iherereye Kicukiro mu Kagarama, igurishwa 350,000,000, harimo n'ibiganiro.